Ngo izo mbaraga nizibasanga aho bari, maze bongere babyutswe, bongere bakomeze urugendo. Mwami, mu mago habamo ibivugikana, ibintu umuntu atabasha kuvuga, bimwe na bimwe ntibabasha no kubisobanura, bimwe biba bimaze imyaka n'imyaka, bigasengwa n'akantu gatoya, kuko n'ubundi bimaze imyaka bimungwa bimungwa. Ariko ibyo byose ubasha kubisobanura, ibyo byose ubasha kubikiza, ibyo byose ubasha kubivura. Wowe Mwami ugera no mu mizi, ugakemura ikibazo kiriyo. Uwiteka Mana Nyiringabo, urabishoboye. Ntabwo mfite isoni zo kukubwira ibinaniranye, ntabwo mfite isoni zo kukubwira ibyo naburiye inama nkabura ijambo, simfite isoni zo kukubwira ibyo byose. Uwiteka Mana Nyiringabo, urabishoboye. Ahandi umuntu akubwira ukabura icyo umusubiza, ukumva kwihangana kwageze ku iherezo, ukumva bimazemo imyaka nta mpinduka, ibyo simfite isoni zo kubikubwira kuko urabishoboye, urabishoboye. Uwiteka Mana Nyiringabo, ufite imbaraga zo gukiza, ufite imbaraga zo guhembura, ufite imbaraga zo kuzura, ufite imbaraga zo kubeshaho. Ndakwingiza, Uwiteka Mana Nyiringabo, niwe waduhamagaye ngo dusenge, niwe waduhamagaye ngo nitugutabaza uradutabara, ngo utwereke n'ibintu bikomeye tutabasha kumenya, ibyo bidasobanutse umuntu atabasha gusobanurira bene wabo, ibyo bidasobanutse umuntu atabasha kubwira marraine na parrain, ibyo bidasobanutse umuntu atabasha gusobanurira abana yabyaye, ibyo bidasobanutse umuntu atabasha kuvugana n'umugabo n'umugore ngo bahuze ururimi, ibyo ngibyo ubasha kubikoraho. Uwiteka Mana Nyiringabo, ubasha kubikoraho, ubasha gusenya ibyo umwanzi Satani yubatse mu mago, ubasha kuburizamo imigambi ye, urabishoboye. Witeka Mana Nyiringabo, ndakwinginga Mwami, kuva kuri iki gicaniro ngo ubuzima bugaruke muri ariya mago, imibereho igaruke muri ariya mago. Ndakwinginga, Uwiteka Mana Nyiringabo, ijambo ryawe rimbwira neza ko imbere y'intebe yawe hari urwabya rw'izahabu ruzamukamo amasengesho y'abera, ngo abamarayika bakongeraho imibavu, nuko bikavamo imyotsi bikazamuka imbere yawe biguhumurira neza, ngo hanyuma inkuba zigakubita mu isi, imirabyo ikarabya. Mwami, amasengesho y'abera iyo ageze imbere yawe hari igikoreka, hari igikoreka. Uwiteka Mana Nyiringabo, mu buryo bw'ibitangaza, mu buryo bw'ibitangaza umugabo yagaruka mu rugo, mu buryo bw'ibitangaza umugore yakongera gukunda umuryango, mu buryo bw'ibitangaza, mu buryo bw'ibitangaza bakongera guhuza inama, mu buryo bw'ibitangaza wazura, mu buryo bw'ibitangaza wagarura ibyiringiro mu mutima wawe utakaje, mu buryo bw'ibitangaza yakumva umwambaro w'agahinda umuvaho. Ibyo turabihamya, ujya ubikora, ujya ubikora. Ijoro ry'amarira rijya risimburwa n'igitondo cy'impundu. Mu buryo bw'ibitangaza yakongera gukunda ubuzima, yakongera gukunda imibereho, mu buryo bw'ibitangaza yakongera kwikunda, yagira imbaraga zijya mu kazi, yagira imbaraga zisigasira abana be. Mu buryo bw'ibitangaza, Uwiteka Mana Nyiringabo, yakomeza urugendo rw'agakiza, mu buryo bw'ibitangaza yakomeza kugukorera, ntabwo yashira mu ibyiringiro. Mu buryo bw'igitangaza yakongera kweguka, amavi ye agakomezwa, amaboko ye agakomezwa, agakomezanya nawe urugendo. Urabishoboye, Uwiteka Mana Nyiringabo, urabishoboye. Mwami waba urabishoboye. Amalisite ni maremare y'abagore n'abagabo barira, twaranditse turaruha, ariko wowe ntiwarushye, wowe ntiwananiwe, wowe urashoboye, wowe urabibashije, wowe ufite imbaraga zibeshaho. Uwiteka Mana Nyiringabo, ndasaba ngo ukize uhereye mu mizi, ukize uhereye mu mizi. Agahinda ko mu rugo kateje bamwe indwara, agahinda ko mu rugo kateje abandi kwiyanga, agahinda ko mu rugo kateje bamwe gusubira mu nzoga no mu biyobyabwenge, agahinda ko mu rugo kateje abandi kuryagagura, obésité iruzura, agahinda ko mu rugo kateje kwiyanga, kateje abandi kunanirwa gukora akazi, agahinda ko mu rugo kajimije imihamagaro, kakuyeho amavuta y'abari bayafite. Agahinda, Mwami, kavutse mu miryango kasenye byinshi mu buzima bwawe wakundaga kandi wahamagaye. Ariko ufite imbaraga zo gukiza, ufite imbaraga zo kuzura, ufite imbaraga zo kubeshaho. Wabikora, Uwiteka Mana Nyiringabo, wabikora. Mwami waba wabikora, ndakwizeye, wabikora, ndakwizeye. Igituma tuza aho uri ni uko twabonye ubikora. Wabikoze mu byacu, ubikora mu bacu, ubikora turabibona, wabikoreye benshi, uracyabikora. Uwiteka Mana Nyiringabo, ndongera gusaba imbaraga, Mwami waba, gusaba imbaraga z'uwitwa ko ahagaze muri uriya muryango, muri bariya bashakanye. Mwami, dore Satani yarambitse umwe, none arototera undi, arashaka gufata n'uwo witwaga ko ahagaze kugira ngo amubuze kubana nawe, kugira ngo amubuze gutabaza wowe, kugira ngo amubuze gukomeza urugendo. Ndamusabira imbaraga, Uwiteka Mana Nyiringabo, ndamusabira imbaraga. Mukomeze, mukomereze amaboko, mukomereze ibyiringiro, mukomereze kureba kuri wowe, mukomereze kuguhanga amaso. Uwiteka Mana Nyiringabo, turakwizeye, turakwizeye, twizeye imbaraga zawe. Twizeye ubuntu bwawe, twizeye kugira neza kwawe, twizeye imbabazi zawe. Mwami, ubwo agihumeka haracyari ibyiringiro, ubwo akiriho haracyari ibyiringiro. Uwiteka Mana Nyiringabo, wakiza, wakiza, wakuramo ububore bwose, wakuramo imirimo ya Satani yose, wakiza. Uwiteka Mana Nyiringabo, ndakwinginze kugira ngo uzane guhuza inama, uzane kuvuga rumwe. Umwanzi Satani yinjiye muri Edeni, asanga abagaragu bawe, abana bawe bari babanye, batega amatwi ibyo uvuga, babanye neza, bagutegereza mugasabana. Ariko Satani azana indi mvugo, imvugo inyuranye n'iyawe. Niko bimeze mu mago y'uyu munsi. Imvugo inyuranye n'iyawe yarinjiye, yinjiye iciye mu bagabo, yinjiye iciye mu bagore. Imvugo inyuranye n'iyawe yinjiye iciye mu nshuti mbi. Abantu bararohama, abantu bajya kure yawe. Ibyo Satani yashakaga bigerwaho. Ariko uri Imana ifite amahirwe ya kenshi. Uko uhagarutse ukavuga ko hari agakiza kazabonekera muri Kristo Yesu, ukavuga ko urubyaro rw'umugore ruzamenagura umutwe w'inzoka, niko wakongera ukazura n'uyu munsi, niko wakongera ukabeshaho, niko wakongera ukarema bundi bushyashya, niko wakongera ukunga. Uwiteka Mana Nyiringabo, ukunga abagore n'abagabo batarimo kuvuga ururimi rumwe kuko inzoka yabinjiriye. Uwiteka Mana Nyiringabo, wakongera ukunga, wakongera ukunga, wakongera ukunga, wakongera ukunga, wakiza ibikomere, wakiza. Uwiteka Mana Nyiringabo, wakiza ububore bumwe na bumwe twinjirana muri ayo mago tutazi uko bimeze, ariko nabyo ufite imbaraga zo guhera mu mizi, winjira kure n'aho dukomoka, ugakosora ibyadukurikiranaga. Ufite izo mbaraga zicagagura imigozi, iyo migozi ufite imbaraga ziyica, maze mwamba akubaka nubwo se yaba atarubatse, akubaka nubwo nyina yaba atarubatse, akubaka nubwo ba nyirasenge bataba barubatse. Ufite imbaraga zicanyagura iyo migozi, urazifite. Uwiteka Mana Nyiringabo, ndakwizeye, nizeye gukora kwawe, nizeye imbaraga zawe, nizeye ubuntu bwawe. Muri wowe harimo imbaraga ziburizamo amagambo mabi yose. Ijambo ryawe rimbwira neza ngo intwaro zose bacure kuturwanya ntacyo zizadutwara, ngo n'indimi zose zihagurukira kutuburanya tuzazitsinda. Hari indimi zahagurukiye kuburanya aya mago, ziciye mu bagore babi, ziciye mu bagabo babi, ziciye mu bandi basenye izabo bakaza gusenyera n'abandi, ziciye mu birara bitandukanye. Uwiteka Mana Nyiringabo, ufite imbaraga zo kongera gusigasira icyo wari warahuje. Erega wowe waravuze ngo ntihakagire ikibatandukanya, ariko muri iyi si byose byahagurukiye kubatandukanya. Amafaranga arabatandukanya, ibitambuka ku ruhande bikabatandukanya, ubukene bukabatandukanya, amadini akabatandukanya, imiryango ikabatandukanya. Buri kintu cyose cyahagurukiye gutandukanya icyo wari waravuze ngo ntikigatandukane. Ijambo akaramata riragenda ricika, risibangana. Uwiteka Mana Nyiringabo, ese wazura? Ese wabeshaho? Ese wakongera ugatanga andi mahirwe kuri Imana y'amahirwe ya kenshi? Ndakwinginze, Mwami waba, ndakwinginze, igihe tukiri ku mavi, igihe tukikwinginga, igihe tukigutakambira, ndasaba, Mwami w'abami, ngo umare umubabaro mu mutima w'umugore urimo kuguhamagara, umubare umubabaro mu mutima w'umugabo urimo kukwambaza. Uwiteka Mana Nyiringabo, umare n'agahinda kamanutse mu rubyaro rwiza wari wabahaye, umare intimba n'ibikomere byaje mu miryango, muri famille yo ku ruhande. Uwiteka, urabishoboye, urazura, ubeshaho, nta kikunanira. Mwami w'abami, ushobora byose, urabibasha, Mwami w'abami. Mwami, dusengera ingo, turasengera n'abahungu n'abakobwa bitegura kuzashaka, bamazwe n'ihahamuka ry'ibyo bumva. Uwiteka Mana Nyiringabo, batoze, batoze hakiri kare. Toza abahungu bacu, utoze abakobwa bacu, toza abasore bacu n'inkumi zacu, ubatoze, Uwiteka Mana Nyiringabo, maze bategurwe. Uwiteka we, maze uzabubakire ingo nzima, ingo zishingiye kuri wowe, ingo zikubaha nyaguhora ku ngoma. Erega ni wowe rutare ruzima umuntu yakubakiraho bigakunda, ahandi hose ni umusenyi. Ingeso nziza zitarimo wowe ni umusenyi, ikinyabupfura kitarimo wowe ni umusenyi, amasezerano yo kubwira umuntu ngo nzagukunda ngo iteka ariko bitari muri wowe nabyo ni umusenyi, guprometa bitarimo wowe byose ni umusenyi. Ariko Data, iyo ubirimo bihinduka urutare, bigakomera, bigakunda. Ndasenze, Mwami w'abami, kugira ngo uduhe génération yubaka, uduhe génération izubaka iby'akaramata, uduhagurukirize, Mwami, urubyaro ruzaha agaciro umuryango. Turakwinginze, Witeka Mana Nyiringabo, uri Imana yumva gusenga, uri Imana isubiza, uri Imana igira neza, uri Imana y'imbabazi nyinshi, uri Imana y'ubuntu bwinshi. Turasenze, Uwiteka Mana Nyiringabo, kugira ngo iyo neza yawe n'ubwo buntu bwawe wongere kubitwumvisha. Imvura y'umunezero. Ibitsonyi by'ibyishimo, ibitsonyaga by'ibyishimo byongere bimanuke muri ruriya rugo, Uwiteka Mana Nyiringabo. Atmosphère y'agahinda no kudahuza inama no kutumvikana, bumve yomororwa ku buzima bwabo, maze umucyo wawe wongere urase muri iyi miryango, wongere urase muri aya mago, wongere urase umucyo uvuye mu maso hawe, umanukana n'ibyishimo, ukamanukana n'umunezero. Wongere umanuke mu byumba by'abashakanye, wongere umanuke mu mazu yabo, maze uzane itandukaniro. Turakwizeye, turakwizeye. Ntiwemere ko umwanzi Satani yivuga hejuru y'abari barakumenye, Mwami w'abantu. Ntiwemere ko umwanzi Satani yivuga hejuru, arakubita agatoki ku kandi, avuga ngo ntibazabishobora, ntibazarama. Ntiwemere ko ibyo avuga n'imigambi ye bihama. Reka, Uwiteka Mana Nyiringabo, ibyo ushaka n'imigambi yawe myiza aba ari byo bisohozwa ku buzima bwacu. Urakoze Papa, urakoze Papa. Ijambo ryawe rirambwira ngo ibyo turwana nabyo si inyama n'amaraso, ni abatware bategeka isi y'umwijima. Ndasenga na Mwami wanjye n'umugore wawe uhagaze muri ruriya rugo, ariwe witwa ko akuzi. Ndasengana n'umugabo uhagaze muri ruriya rugo, ariwe witwa ko akuzi, kugira ngo amenye ko intambara arwana atari inyama n'amaraso. Satani arakoresha buri kimwe cyose, buri kimwe cyose cyasenya iby'Imana yubatse. Ndagushimira ubutware n'ubushobozi waduhaye. Duhagaze muri ubwo butware, Mwami, nkuje umutima n'uguhagarariye muri ruriya rugo, nkuje umutima n'umugabo n'umugore babyawe nawe, bavutse ubwa kabiri, bahagaze muri iyi miryango, nkuje umutima nabo, turaburizamo imigambi yose y'umwanzi Satani ku muryango we. Mukomereze amaboko, Mwami, mukomereze imbaraga, Uwiteka Mana Nyiringabo, ahagarare igitwari, yingingira umuryango, ntiyemere ko umwanzi Satani amwivuga hejuru. Urakoze Mwami ko umweguye, urakoze Mwami ko yumva ibyiringiro bimugarukamo, urakoze Mwami ko hari imbaraga, hari imbaraga, hari ubuntu, hari ugushobozwa. Mu izina rya Yesu, buri ngoyi yose umwanzi Satani yaboshye uwo bashakanye, buri mugozi wose yabohesheje uwo bashakanye, aho waturutse aho ariho hose, ndawucagagura, ndawambura imbaraga n'ubushobozi mu izina rya Yesu. Ibyinjiriye mu cyaha cy'ubusambanyi, ibyinjiriye mu mbaraga z'umwijima bitandukanye, uyu mwanya byamburwa ubushobozi k'uwo bashakanye mu izina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti. Urakoze Mwami w'abami, urakoze Papa. Ndongera gukingira ruriya rugo n'amaraso yawe, amaraso yawe Mwami Yesu, amaraso yawe atembane buri kintu cyose kitashyizweho nawe mu izina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti. Imbaraga z'umwijima zamwinjiriye ziciye mu marozi, ziciye mu miryango mibi y'ibyaha yose yagiye ifunguka iruhande rwe, reka uyu mwanya zikurweho mu izina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti, zamburwe ubushobozi. Kirisito niwe ufite ijambo rya nyuma kuri uyu muryango, niwe ufite ijambo rya nyuma kuri uyu mugabo, niwe ufite ijambo rya nyuma kuri uyu mugore mu izina rya Yesu. Reka imigambi yose ya Satani ihinduke ubusa mu izina rya Yesu. Imbaraga zibashinyikiye, imbaraga zibatera ziciye hirya no hino, aho zituruka aho ariho hose, zamburwe ubushobozi kuri uyu muryango mu izina rya Yesu. Ndatwikurura ubwenge bw'umugabo n'umugore bwayobejwe, akaba atagifite umutima ku muryango, atagifite umutima ku bana, mu izina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti. Reka ubwenge bwe butwikururwe, reka ubwenge bwe butwikururwe, umutima wongere ugaruke ku muryango we, umutima wongere ugaruke ku rugo rwe mu izina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti. Urakoze Uwiteka Mana Nyiringabo, uri Imana y'imbaraga, uri Imana y'amaboko. Ururimi rwacu warushizeho imbaraga z'ubugingo n'urupfu. Uwiteka we, buri muvumo wose wavuzwe kuri uyu muryango, bakavuga ngo ntazubaka, ntazashaka, ntazaruramiramo, uwo muvumo wamburwa ubushobozi uyu mwanya. Ndavuga ngo azubaka, azaruramiramo, azarugiriramo amahoro, ibyari bipfuye birazuka mu izina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti. Reka imbaraga zawe n'ubuntu bwawe bigaragarire muri uyu muryango. Urakoze Data, urashoboye, urashoboye Mwami w'abantu, urabashije. Hindukiza ubwenge, hindukiza imitima, garura, garura Mwami w'abantu, Garura, Uwiteka Mana Nyiringabo. Abakozi ba Satani baranyanyagiye hirya no hino mu bihugu, baranyanyagiye muri kino gihugu, bahagurukiye gusenya, ariko si bo bafite ijambo rya nyuma. Kirisito niwe ufite ijambo rya nyuma. Hahirwa abagutegereza, hahirwa abafite imbaraga muri wowe, hahirwa abashikamije imitima kuri wowe. Ntabwo umwanzi azavugiriza impundu zo kunesha hejuru y'ubuzima bwe. Ni wowe ufite ijambo rya nyuma ku buzima bwe. Nyemerera ukomeze amaboko ye ntadohoke, nyemerera ukomeze amaboko ye ntacogore, nyemerera ukomereze amaboko y'uwo mugore, ukomeze amaboko y'uyu mugabo ntacogore, ntarambirwe, ategereze ineza yawe. Urakoze Mwami, urakoze Mana yanjye, urakoze Papa, uri uwo kwizerwa, uri uwo kwizerwa, uri uwo kwizerwa. Wongera ufatanye nanjye gusaba ubuntu bw'Imana aho twaba twararwanye intambara mu buryo butari bwo. Ijambo ry'Imana rivuga mu Mubwiriza ibice 4 umurongo wa 12 ngo umuntu naho yanesha umwe, ababiri bo bamunanira, kandi umugozi w'inyabutatu ntucika vuba. Umuntu naho yanesha umwe, ababiri bo bamunanira, kandi umugozi w'inyabutatu ntucika vuba. Satani anejejwe no gutuma mutavuga rumwe n'uwo mwashakanye. Niho imbaraga zisenya zituruka, niho ahera. Ariko Bibiliya yavuze ngo aba bantu, ngo birashoboka ko umuntu yanesha umwe, ariko ababiri bo bamunanira. Bakongera bakavuga ngo kandi umugozi w'inyabutatu, tuba tuvuga ko n'Imana ibigiyemo ubwanyu babiri.